Nsumwe Adamu yamaze iminsi mu gasozi adataha kubera imirimo myinshi yari arimo. Nuko Eva aramusana ati, wari wibereye mu bandi bagore, mama se nanjye ndi umugore. Adamu ati, ariko urandenganya, nta bandi bagore rwose baho kuri iyi si. Intonganya ntizahagarara kugeza Adamu asinziriye, aza kwicuzwa n'uko yumvise ibintu bimujomba mu mbavu. Hari Eva urimo kumukandakanda imbavu. Adamu abaza Eva ati, ibyo urimo ni ibiki ko urimo kunkanda imbavu? Eva ati, ndagira ngo ndebe niba nta bandi bagore bagukomotseho.